Urukundo ni iki? Urukundo ni ikintu gihurirwaho n'abantu barenze babiri cyangwa akaba abantu babiri bonyine. Icyo kintu gituma gihurirwaho n'abantu, bagatuma abo bantu bose bashobora kugenda bakamera nk'ibigoryi. Abo bantu baba bameze nk'abasazi, nta kintu na kimwe baba bavuga gihuje. Yasa n'ava ari kutubwira ku rukundo, ariko nawe byaramuvanze. Namubajije ibara ry'urukundo ntiyanshubije. Ubundi se wowe uri kureba yino videwo, ubundi mbwira, urukundo rugira irihe bara? Ni umutuku, ni ubururu, ni umukara, ni icyatsi kibisi, ni iki? Ndagira ngo unyandikire muri comment uvuge ati urukundo rusa gutya. Uko umuntu atazi Imana niko n'umuntu atamenya ibara ry'urukundo. Tubona tujya twumva bavuga ngo urukundo ni rwiza, ibyiza by'urukundo bakabitwereka, ariko ubundi urukundo nta bara rugira. Yasoni yatubwiye iby'urukundo ngo niho bagira iby'ubwo, ngo ubwo si ho bagira gusa, ngiye mbona ari n'irindagira. Ese wowe waba warigeze urindagiraho umunsi umwe, ukareba uburyo umuntu uri mu rukundo uburyo aba yashushe ameze nk'ipasi yatuye? Ndiwumvishe Jean Costin ari kuvuga ngo wemba nashushe nk'ipasi yatuye. Ibyo bintu si mwagiye mubyumva? Byumvishe ba King James bari kuvuga ngo nzakubera iteme, umubwiye ngo amare ngo yitambike no mu nzira, ugenda umukandagiyeho ngiyo inshuro eshatu ntiyanabikora. Bivuga ngo rero urukundo ni ibinyoma, ni ukubeshya. Urukundo ni irindagira ry'ubwongo, cyangwa se wowe bagira ry'ubwongo. Niba ari ukundi uzi ku rukundo, ari akandi kantu waba uzi ku rukundo, twandikira muri comment uvuga ati Sam, ibyo bintu wavuze wabeshye, urukundo ni uru nguru, urukundo si urwo ngurwo. Urukundo twe tuzi neza yuko hariho bagira ry'ubwongo. Nawe niba uri mu rukundo, tekereza neza yuko uri mu irindagira ry'ibitekerezo, uri mu ihobagira ry'ibitekerezo, mbese ni nko kurota ku manywa. Ugomba kuba uri sérieux, ukaba nawe utavugirwamo, akaba ari nta kintu na kimwe cyakuvugiramo, bitewe yuko nta rukundo ufite. Rero abantu badafite urukundo usanga bakomeye nka gutya, bafite pinya.